Shaka nkubwira ukuntu narongowe n'umusheri wa mama cyangwa se umupfubuzi wa mama bitewe na mama ariwe nyirabayazana wa byose. Umva mama yakoze amakosa, yadukoreye amakosa rwose pe. Ndi umukobwa we ariko ntago natinya kubivuga. Mama yadukoreye amakosa cyane cyane kandi njyewe yarampemukiye kuko byagiye kugeraho ndyamana n'uriya musore bari basigaye baryamana. Mana nta yandi mahitamo mfite, nyine mbona ubuzima bwandenze pe. Dore ukuntu ubundi byagenze. Ubundi njyewe mbana na mama na mukuru wanjye na turumuna twanjye tubiri tw'impanga, urumva turi abakobwa gusa nyine. Papa wacu hashize imyaka itatu yitabye Imana, rero twasigaranye na mama wacu, tubayeho neza pe mu buzima bwiza, nta kibazo dufite. Mama twitaho kuko yari anafite n'akazi keza rwose, ameze neza. Yarakomeje atwitaho, turakomeza turiga, ubuzima burakomeza bugenda neza. Ibyo byarabaye kugeza aho mama yaje gukundana n'umusore muto pe, umusore muto uri mu myaka nka 25-26 gutyo. Nuko wenda ari ba basore baba barubatse umubiri cyane, bakora siporo cyane, ariko rwose ni muto pe. Niyo mureba mu maso tubibona yuko ari umusore muto dushaka kuba turi mu kigero kimwe. Mama amaze gukundana n'uwo musore, ubuzima bubi nibwo bwagiye bwatangira. Biragenda biba nabi, ari nabyo byaje gutuma uwo musore wapfuburaga mama nanjye tuza kuryamana. Uko byagenze, ubundi mama agitangira gukururana n'uriya musore kuko baragiye barakururana. Ejo tukumva mama ngo umusheri we ngo azaza kumusura, ejo ngo mama yagiye kumusura, ngaho ngo basohotse, nyine baragiye barakururana pe, barakururana. Mama agitangira rero gukururana n'uriya musore, yatangiye kutatwitaho nk'uko byari bisanzwe kuko yahoranaga na bugihe cyose kandi akanamuha amafaranga menshi cyane pe, ku buryo atabonaga nayo adusigira. Ni handi mama namubwira kuti mama inkweto zashaje, wampaye 10,000 cyangwa 20,000 nkagura inkweto. Mama akambwira uti ntayo mfite bo wambarizo, ninyabona nzayaguha. Kandi mu by'ukuri nkaza kubona amafoto yasohokanye na wa muhungu, kandi nari mbizi yuko mama ariwe wishyura byose, uwo musore nta mafaranga yari afite. Baragiye barakururana, umva inzara itangira kugitwica. Andi mama yabyukaga agenda akibagirwa yuko agomba no kudusigira nibura n'5,000 byo guhaha, agahita agenda inzara ikatwica. Ibyo twabonye bikabije, nyine tubibwira mama, turamuganiriza nka mama wacu, turamubwira mama kuva watangira gukundana n'uriya musore ntago tubyanze, ariko waratwirengagije kandi nk'abana bawe. Ntukiza nibura bano bana batoya ngo babaze uko biriwe, ntukibabaza uko bize ku ishuri, kandi nawe urabizi abana batoya baba bakeneye umuntu bitaho. Nanjye mba ndwana n'amasomo yanjye. Mukuru wanjye nawe nibwo agitangira akazi aba yishakisha, ndetse na nubwo arakabona deja ari muri stage, ntago baramuha akazi. Mama ndamubwira rero basi twiteho, wenda mukuru wacu abanza abone akazi, ukomeze ube bize muri ibyo bintu byawe, ariko dufite uko tubayeho. Nyine dusa nk'abamugira inama, turamubwira uti uyu musore azatuma uhomba. Gusa mama ntiyabyumvishe pe, ahubwo yahise atubwira yuko yaratubwiye uti rero bana banjye, iso ntawe ugihari ngo abiteho, ninjye ubitaho, kandi ntago nanjye nkwiye kubitaho mwenyine, nanjye nkwiriye kwiyitaho. Aratubwira uti ahubwo mugomba kubyakira yuko uriya musore agomba kuza hano tukabana. Uturiya musore agiye kuza ahangaha muri iyi minsi dutangire tubane. Niba mudashaka yuko nzajya mbajya kure, noneho njye mbaba hafi nawe cyane kazajya bahari, ntago nzongera guta umwanya munini ngo twasohotse ngo nagiye kumureba, ariko nanjye mundeke nishime. Kuki mwumva yuko nabashimisha nkabitaho, njye sinkeneye kwishima. Nyarabitubwira tukumva ntitubyishimiye, ariko ku rundi ruhande ukumva nibyo. Igihe rero cyarageze, hashize nk'ibyumweru nka 3 mama bitubwiye, wa musore aza kuza mu rugo, azazanye n'ibikapu ibintu byose, araza atangira kubana na mama nk'umugabo we, ariko batarasezeranye pe. Ariko nyine nabireba nkabona mama barimo arisebya kuko ni umusore muto pe, muto bigaragara.
ubwo umusore twarabanye akajya ararongora mama buri joro nyine pe. Wenda ibyo ntago barumuna banjye baba bizi, ariko njye ndi mukuru, hari n'ukuntu nabaga ndimo nko gukora amasuku ndimo ndikoropera, wenda naca nko ku muryango w'icyumba cyabo ngira ngo mpakorope. Nkumva nyine ibintu birimo nawe urabyumva, nkumva barimo bararyama, nibyo simbyiteho nkabyirengagiza, ariko najyaga mbyumva yuko babikora, babikora pe cyane. Ndavuga ute se uyu musore yabikora ate ku buryo byagiye bikararura mama akagenda wese wese, kuko dusigaye tubona mama yarahindutse. Njye ni ukuri yego pe, ntago ari kuvuga ngo nari mfite ishyari mama, ariko ntago nabyishimiraga. Ariko nta mahitamo twari dufite, urumva iyo utarabona amafaranga ngo ubashe kwibeshaho wakira ibyo ufite. Igihe cyarageze noneho urumva ubwo turabanye, ubuzima turabumenyereye, umugabo ararana na mama, bugacya mama akajya mu kazi, wenda uwo musore akaba ari nawe umutwara, amara kugera mu kazi umusore agahita agaruka mu rugo, nta kandi kazi pe twabona gafite, akagaruka akirirwa mu rugo areba amafilime tugahisha tukamuha, cyangwa se nawe akagenda ntituzi yabaga yagiye, ariko nabonaga njye asa nkaho nta kazi afite. Igihe cyarageze noneho mama atwima amafaranga burundu, burundu pe burundu. Urumva ibiryo byari bihari biradushirana, kuko ubundi mama yahahiraga rimwe agahaha imiceri, urabizi nawe famiye irimo nayibaza abana bane, mama wa gatanu, noneho ni umupfubuzi wa gatandatu, urumva ni famiye nini. Ubundi mama yakundaga kujya ahahira rimwe akagura injerekani y'amavuta, akagura ubugari, akagura kawunga, ibishyimbo, ibintu byose byabaga bihari. Rero ibyo ngibyo byari bihari byaragiye biradushirana, biragenda birashira burundu, mbona abavandimwe banjye bagiye kwicwa n'inzara, cyane cyane abo bana batoye, kuko nyine mukuru wanjye we yabaga agiye muri stage ku kazi, aho ngaho yakoraga stage bararyaga, ariko nijoro nawe akaza ashonje agasanga nta biryo bihari. Nanjye ubwo twonetse nkadusaranganya aba barumuna banjye, ariko mu by'ukuri ukabona rwose kwenda kwicwa n'inzara kandi ntacyo tubuze. Umva kandi mama rwose yabaga yahaye uriya mupfuza amafaranga menshi pe, kuko buri munsi umusore yaguraga inkweto, buri munsi akagura imyenda, akabyuka ajya muri gym, ajya muri siporo, akagaruka nka saa yine, wabonaga rwose ameze neza. Rimwe rero hari umunsi mama yari yaragiye, urumva mama yagiye hanze nk'ejo agenda tutabizi, atatubwiye, warifata aragenda nta mafaranga asize, umva nta n'ifu y'igikoma nibura n'akarubo gahari. Wa musore umunsi wa mbere saa sita zarageze ntabwo twari twatetse, umusore buraragiye yambaye neza aragiye agaruka nko mu masaa munani, nkeka ko nkurikije uko nabibonaga yabaga avuye nko muri resitora kwirira muri resitora, burira bigeze saa kumi n'ebyiri umusore arongera aragenda agaruka nka saa mbiri, haza ameze neza araza ahita aryama. Navuga se mama yagenda atadusigiye amafaranga, n'uyu mugabo we ntamusigira amafaranga, isi yagiye ubundi abagiye hehe? Umva inzara yagendera twica. Hashize nk'iminsi ibiri mama twaranamuhamagaraga twumva fone ntiri gucamo byaducanze, nabuze uko mbigenza, mukuru wanjye nawe ari uhari ngo turebe icyo twakora. Noneho icyo gihe byahuriranye n'uko hari muri wikendi naragiye, wa mupfubuzi yari yicaye mu cyumba cya mama, naragenda mukomangira arambwira uti injira. Ndamubwire se waje tukavugana hano muri saro ko nari nkukeneye gatoya. Yari yicaye mu cyumba yari aryamye kwanza, arambwira uti ndananiwe cyane injira uzumbwira ibyo umbwira nta kibazo. Ni mu cyumba cya mama wawe, ndumva nta mpamvu yo kuhatinya, injira uzumbwira icyo ushaka kumbwira. Narafunguye ndinjira nsanga araryamye, ewa naragaramye mu buriri bwa mama rwose ameze neza, mbona ku ruhande afite igicupa kirimo amata, mbona rwose nta kibazo afite. Mbo ndagenda ndamwegera ndamubwira se ko inzara itwishe, nta mafaranga mama yagusigiye ngo duheho makeya, niyo byaba bibiri tujye guteka ko barumuna banjye bashonje, kandi mama telefone ikaba itarimo gucamo. Urumva umusore yahise yeguka, urumva yari aryamye ahita yeguka aranyegera arambwira ute se
muri stock aho mubika ibiryo nta kintu kimwe kirimo ndamubwira uti rwose ndashonje umva nari mfite inzara iteye ubwoba kuko n'utwari duhari ntago nari buturye kandi ndeba bari umuntu abangi aho ngaho nari nshonje mani hahandi inzara ikurya nyine ukumva sinzi uko nabikubwira nuko ndabimubwira umusore mugende imo ndamwinginga nyine nibwo nagiye kunambona atangiye kumurakora arambwira nyine asa nk'unkoze ku bitugu ariko akomeza agenda ankorakora mu mugongo amanuka arambwira umbega ibintu bimbabaje ko birambabaje rwose kubona umukobwa mwiza nkawe yakicwa n'inzara ngo kuko yabuze icyo kurya urumva arambwira utari ko humura ubwuje kubimbwira ndagufata neza nta kibazo ntago inzara irongera kukwica umusore kuko yari arimo arankora hano gutya mu mugongo yamanuye ibiganza bye nyine numva asa nk'umuntu utangiye kunkora ku kibuno ushaka kwinjiza intoki mo imbere nari niyambariye ijipo numva atangiye kunkora nyine ku kibuno asa nk'ushaka kwinjiza ikiganza cye mo imbere mbibonye anuno aza yigira imbere anyegera mbona ameze nk'umuntu ushaka kunsoma nagize ubwoba byatari mpita mwiyakana nigera hirya ntamubwire se uri mu biki ntabwo uri kumva yuko dushonje umusore arangije abaregamye arandebye arangije arambwira ngo niba udashaka amafaranga rero mva imbere ugende rwose ntacyo ngufashe kuko ntabwo njye ndi mama wawe utareko niba ushaka amafaranga naho ugomba kugira icyuma ugomba kugira icyo nkorera njyewe amafaranga ndayafite nta kibazo mfite narabanje ndamwinginga ndamubwira ese kuko ni ngombwa koko ko turyamana kandi uryamana na mama uri umugabo we harambwira uti sibyo bivuze iki mama we nawe nabyarana nawe umuntu aba umugabo wundi ari uko babyaranye kandi njyewe mama wawe ntabwo turabyarana rero bivuze ngo nemerewe kukurongora nawe wemerewe kumpa nta kibazo kibirimo rwose nta cyaha twaba dukoze ahubwo barumuna bawe baricwa n'inzara banguka uze ugire uko ungenza ngukubite kashi ubahahire neza barye neza babatekera inyama babatekera ifiriti ubatekera icyo ushaka nahise numva yuko ashobora kuza nyine kuba ari buduhe udufaranga tugaragara wenda umuntu akagura n'ibyo biro bitanu by'ubugari bizamara iminsi ngo nabuze icyo nkora nabuze amahitamo nari nshonje pe sinzi uburyo nabikubwira kwa kundi uvuga ukumva n'umwuka wawe wabaye muke kubera inzara naramubwiye toki nta kundi bibuka ubishaka umva umusore yatangiye kunkoraho uko abishaka arankorakora abavuye mu ishuka aba yiyorosoye yari yambaye bogisi araza arankorakora koko arankorakora ariko ubwo njyewe sinari mbyitayeho ibyo nta kintu na kimwe byari bimbwiye kuko mani uzi umuntu ukurongora ushonje urabizi ukurongora urimo uranagana sha inzara yakwishe ukajya kumva barimo barakurongora nimba hari ikintu cyandiye uwo munsi mani basi barakakurongora uhazi ariko uzi umuntu ukurongora ushonje akakuzunguza noneho mani yarandongoye nyine twagiye kubirangiza none numva mfite ikintu cy'ikizunga mfite ikizungera kubera nyine inzara n'uburyo yari amaze kunkaraga anzunguza mpagarika sinzi ko nagusubiramo n'amaposteri yose yankoresheje ngo nyabari ni umupfubuzi rwose oya ntago navuga ngo byari biryoshye ntago byari kunryohera habe na gato ubundi byari bimeze nk'uguhatiriza kwari uguhatiriza nyine ukuntu byagenze urumva namaje kumubwira ngo bibe uko abishaka araza agerageza kunsoma nyine we ndagira ngo nshyire muri mudu ariko ntiyari azi yuko njyewe nshonje buriya ntabwo wapfa gushaka kugira irari ry'imibonano ushonje hano ibyo abantu bahaze ni ukuri ntabwo wagira irari ry'imibonano ushonje biriya ubitekereza wahaze umeze neza nta kindi gisigaye ubwo yankoze abona njyewe meze nk'igiti nta kintu na kimwe nitayeho hagira atya nkuramo umupira mbumva narakaye ankuramo umupira umusore agerageza kunshyira muri moto pe yarabigerageje umva araza aransoma asoma amabere ankura ahantu hose nyine umve ngo nta kintu na kimwe atakoze nimbikubwira gutyo byumve ubwo hari n'ibindi byinshi nashaka kukubwira biteye isoni yakoze ibintu byinshi ariko nanga kujya muri moto icya mbere narebaga nkavuga
ndi kuryamana nawe kubera inzara simwishimiye ikindi ni umugabo wa mama ikindi ndashonje bese sinzi uko nabikubwira ubwo napfuye kubumbura nyine ashyiramo ngizinjiye se ego mana wabyihoreye byaragoranye ariko umusore wabishatse nawe urabizi akora uko ashoboye kose akiyaranje ariko bigakunda twarabikoze umva umuhambirwa narabwiye ngo ndashonje ariko ntiyabyitayeho najya kuranga nkabona arampagurukije tukabikora ampagaritse wenda yansunitse yanyigetse nko kugikuta hashira umwanya akabafasha kugura arazamuye kandi urabizi iyo ushonje cyane hari uburyo uba wumva urimo urasusumira nyine udafite imbaraga hashira umwanya akaba arambwiye ngo fata aho ngaho ngo ku gitanda wuname umva hashira umwanya ngo cura amagurya imana we mbega umusore we yankoresheje posteri zitabaho noneho n'ibintu bye byari binini cyane ku buryo rwose ntago nigeze byari binini ntago nigeze niryoherwa nawe yagumaga asigaho amavuta kuko byari binini iyo ataza kuyagira ashobora kuba yari bucike ibisebe cyangwa nkacika ibisebe twarabikoze birarangira bimaze kurangira arambwira utariko rero tubutaha nituramuka twongeye kugira amahirwe yo kubikora uzampe wishimye uti dore rwose uyu munsi ntago bigenze neza nsaga nkaho ndi kuguhatiriza ndamubwira uti ngewe ndashonje kuko ndiyo kibazo nari mfite ibyo bindi yambwiraga basi yabinkorana nahaze wenda naribuze no kubishima wenda nkanabikunda uwo mwanya twesoje nicaye ku gitanda ndamutegereza mutipe arahaguruka mbona agiye muri dushe arakaraba reka sinakubwira rwose amazi ya mama ibiki byose arakaraba amaze gukaraba aragaruka arangije ubwo nibwo yunamye mbona fongo ya gatiriwari kari kari ku ntuzo ya mama ku gitanda cya mama nyine ari udutiriwari twinshi akuramo amafaranga mbona akuyemo inote nyinshi nyinshi arazibara arambwira ngo aya ngaya ni 100,000 akira ugenda ugabure barumuna bawe neza wabatekera inyama ariko bagabure neza barye bahage uti kandi ibi bibaye nizere ko ari ibanga ryanjye nawe mama wawe ntazanamenye ko naguhaye amafaranga uti gusa yanguhaye n'ayanjye ntagarage ariko ntazabimenye sha byarandiye umujinya waranyishe umva ndeba ukuntu twe twabuze n'igiceri cy'ijana mani harari minote nyinshi byatari gusa nta kundi byari kugenda nyine mu mwanya naragiye njya guhaha ndavuga uti rero reka mbanze neka agakoma tunywe ubundi njya guhaha isombe naravuze uti nta bindi biryo byadufasha kwiyondora kandi byamara iminsi kampaha isombe naguze isombe ibiro 2 twahiriye hafi nk'ibyumweru 2 turya gake gake byatari mvuga uti mama naramuka atinze inzara izatwicira ahangaha mbo ibyo birarangira gusa ikindi kibazo cyabaye nyuma mama nyine yaje kugaruka gusinzi ibintu ngo yaragiye kurangura hanze ariko n'ubundi mama ntiyarakitwitaho pe n'ukuri yazaga yihuta ajya kureba umugabo we hashira nk'iminota 30 mu gihe abana bazi ngo bagiye kugirana ibihe byiza na mama bakabarambaye bakubisemo ibyangwe barasohotse umva mbese mama ntiyarakitwitaho arangije aratubwira ngo bana banjye ngo mujye musaba ibyo mushaka byose uyu mugabo wanjye azajya bibaha uti ni ukenera ikayi n'ukenera icyo jya umubwira nta kibazo numva ahubwo bisa nk'aho mama yafashe amafaranga ye cyangwa se imitungo ye ayishyira kuri uriya musore ibyo iyo mama urumva iyo byagendaga gutyo wenda mukuru wanjye akajya kumwaka amafaranga ngo duhahe uriya musore yahitaga byanga akamubwira uti genda ubwire uriya murumuna wawe aze aba ari we nyaha umva ibyo byarabaga rwose ntajya kuyareba nawe urabyumva tukaryamana akabanza kundongora umva twaragiye turaryamana iminsi irihirika ngiraho ndanabimenyera noneho ndabimenyera akandongora noneho ntakibabara ntacyumva ari ibyadanje nabimenyereye nyuma numva nta n'icyo bintwaye nyine biraho ariko ubu ngubu ibintu byaje gukomera byaje kunkomerera kubera yuko ubu nonaha amaze kwipima nsanga ndatwite umva kandi ikindi kibabaje mama nawe muri iyi minsi aratwite mama we afite n'inda nkuru numvaga ejo bundi barimo barabiganira avuga ngo afite inda y'amezi 4 niba atarataanu none ndi kwibaza ibi bintu ndabigenza gute koko mana ese nijoro mungire inama y'icyo nakora kuko mfite ubwoba
mfite ubwoba ko mama nabimenye ko namuciye inyuma nkaryamana n'uriya musore akunda kurusha n'abana be nkeka ko azahita anyirukana akanyirukana mu rugo kuko mama aramukunda pi yarasaze burundu nimba uriya musore yaramuhaye imiti niba yaramuroze ntago mbizi umva mama mfite ubwoba ko namenya ko naryamanye n'uriya musore bakundana bizaba bibipe sinzi ukuntu ndabigenze none nkibaza se mpave ngende none se ndajyahe uwo kujya ku ishuri ho rwose sinkijyayo no kujyayo nkirirwa nsinzira byari byaranyebeye impamvu ariko uyu munsi mbona vuze utireka njye gupima ndebe ko ntwite none barero mbwire uyu musore mbanze mubwire ko yantinda wenda ndabigira nte koko cyangwa nyikure munyire byanshanze pe nabyo kuyikura mu nkumva ni ikindi kibazo gikomeye sinzi ukuntu ndabigenza pe